Twongeye kubasuhuza, ni Gorogota Cross, mukomeje gukurikira. Ni kwa kundi gahunda ni yayi, indi gahunda, ni yuwite. Gahunda ni y'Imana. Gahunda ni y'Imana, gahunda ni y'Imana, yacu yararangiye. Yes. Turabasuhuje rero aho mudukurikiye ariho hose, bari mu mpande zose z'isi. Babwira tuti gahunda ni y'Uwiteka. Ndumva buri wese ari buze kwisobanurira ariko gahunda byo ni y'Uwiteka. Kongera rero kwakira umuvugabutumwa, ngiye mwita umuvugabutumwa kubera ko ni umurimo abamo mu buzima bwa buri munsi kandi ni ibintu akunda. Kuri njyewe ni umujyanama, ubuvandimwe, ni mbega ni byinshi. Ntabwo ndi bubone uko mbivuga ariko namwe ngarukirije aho ngaho. Ikaze rero. Wisanzure nyine hano gahunda yo niyo Uwiteka. Amateraniro yagenze urebye amateraniro yagenze neza. Nta kibazo na kimwe cyabonetsemo kandi Uwiteka yabanye natwe. Byari sawa ariko ndabona uyu munsi hari ukundi kuntu ndi kukubona, sinzi niba n'abadukurikiye nabo ariko bari kubireba, ariko ndabona hari ukundi kuntu. Ubundi bitewe n'Imana ukwihindura kandi ikumva abayisenga, birashoboka ukuri kumbona, birashoboka ko ariko bya babiri, ariko byose ni Mwuka Wera. Bari abadukurikiye rero bata aribwo bwa mbere birashoboka bora kuba aribwo bwa mbere tubanye mu byubahiro byanyu, nongera bibwira abadukurikiye kumva niba nta kibazo. Murakoze. Nitwa ndagije Imana Felix. Yego. Ndi umugabo ndubatse, nsengera muri ADPR Ruri. Kenshi ndi umuvugabutumwa mu buryo bw'indirimbo bwo kuririmba. Yego. Rero ni byiza kandi kuganira namwe tukavuga ku bintu by'Imana, kubera ko Imana niyo itubeshejeho. Iyo tuvuze iby'Imana neza, Imana nayo iraduhemba cyane. Imana iraduhemba rwose, nuko bimeze. Ariko korasi ivuga ngo ikorere ngo izaduhemba. Izaduhemba iriya korasi rigenda yumva, ariko nayo nkunda kuyiririmba. Ariko kuyikoreriza izaduhemba ariko gutunga. Data we, uzi impamvu nkubajije icyo kibazo? Nigeze kuyitera mbona arambwira ati izaguhemba, iyi ntizampemba. Ambaza ati ariko uba wumve muri wowe, uba wumva izaguhemba? Nibuka ibyo namusubije. Ariko uko byagenda kose nshobora kuba narakoze amarorerwa. Kandi nawe wowe ku giti cyawe uvuga Imana ngo izaguhemba, uba wumva izaguhemba iki? Buriya hari ibintu bigoye cyane kugira ngo abantu babyumve. Abenshi banabaza ibyo ngibyo, kandi n'igitangaje ababibaza n'ubundi ni n'abandi bajya mu rusengero ariko wenda bagategereza bakabona ntibikunda. Ubundi hari abaririmbye, baravuga ngo babonye ya nyanjikikamo, babonye ya nkingi y'umuriro, barya ibyo kurya byo mu ijuru, ariko baranga barinangira. Abo rero bameze batyo, nibyo nshatse kukubwira. Abo bameze batyo n'ubundi ntacyo batabonye, n'ubundi babonye Imana. Haleluya. Amen. N'ubundi babonye ibitangaza by'Imana. Ariko Satani arabahisha, Satani abashyiramo uburyarya, ntibabashe kubisobanukirwa. Babonye inyanja icikamo, babonye inkingi y'umuriro, banariye n'ibyo kurya byo mu ijuru, ariko ntibabimenya, baranze barinangira. Ariko uwuzuye Umwuka Wera ubizi neza, we yaravuze ngo nyemerera Mana ngendane nawe, mu butayu nta byiza bibayo.
nuko abakiranutse bameze muri iminsi ya none bo bari kwitegereza ibintu nk'ibyo ndetse bagahabwa amakuru nk'ayo ariko haleluya bo bakinginga Imana bakavuga ngo nyemerera Imana ngendane nawe niyo password kuko muri ubu butayo nta byiza bihaba muri ubu butayo ni ibicantege gusa muri ubu butayo ni amagambo adafite umumaro ahari muri ubu butayo ni inza ni ingoro n'uwasenze Imana ugasanga hari uburyo atangiye guhinduka atangiye kureba ibyabari yabariryiriya none none wagatangira kubareba ati bari abo wenda reka nisubirire mu byisi ntakundi ariko uri mu mwuka ari gusaba Imana ngo nyemerere ngendane nawe Imana iki gihe rero tugezemo uri mu mwuka nasaba uwiteka aze bagendane kuko muri ubu butayo nta byiza bihari reka ubwo dusabe n'umwuka wera n'ubundi wongere mwuka mwuka wera tubere umuyobozi aho hantu ko nyuzwe ra hantu ndanyuzwe niko bimeze aho hantu ndanyuzwe rwose kandi buriya bari mu mwuka abambaye imbaraga z'Imana abagendana n'Imana baba bafite amakuru ariko Felix nari mvuze ku kintu cyo kuvuga ngo dusabe umwuka kugira ngo twongere nanone dusabe Imana nyine twemerere tugendane nayo icyo kintu nari nkivuze ariko nabwo usobanuro bwabyo aba umwuka nanone ni impano ariko kuri wowe ni impano kuri twese ni impano muri make reka tugaruke kuri icyo kintu cyitwa impano impano ngusobanure ku kintu bita impano impano mbega impano ukuntu ziba zimeze ubundi harimo abari bugire ngo ni gato ubundi impano niba mu buzima bwa muntu impano ni ikintu ubundi ziratandukanye hari impano umuntu aguhereza uvuga ati nguhaye impano wenda kuko twabanye neza nguhaye impano kuko wankoreye neza ariko nanone hari impano twita impano nanone ziva mu ijuru hari impano ziva mu ijuru Imana ikaguhereza impano iyo mpano ba wayisengeye hari ni impano umuntu avukana urugero umuntu akavuka azi kuririmba ari umuririmbyi pe ibintu byose yajya akoraho kumva ijwi akumva ririmo neza rwose iyo nayo ni impano hari umuntu ufite impano akaba afite impano yo kubwiriza y'ubutumwa bwiza akasoma rwose akabwiriza bikemera hari undi utabishobora aho akagira impano yo kuririmba hari undi utabishobora akagira impano yo gusenga hari undi utabishobora nanone akagira impano yo kwitanga mu butunzi Imana yamuhaye iyo mpano akaba ayifite ariko nanone iyo mpano itandukanye impano zitandukanye n'agakiza biratandukanye none hari n'uburyo tuvuga impano y'umwuka impano y'umwuka uburyo umuntu ashobora guhabwa impano y'umwuka donc ni umwuka ubuhawe noneho ni nawe twita impano noneho uwo mwuka iyo ukugezeho utangira gukora ibiruta ibyo wakoraga uri mu mubiri kubera ko umunyamubiri aba ari umunyamubiri umunyamwuka aba ari umunyamwuka noneho sasa rero iyo wagize impano wenda y'amafaranga amafaranga aragaragara nyine urayatunga iyo wagize impano y'umwuka uwo mwuka urawukoresha umwuka utandukanye n'uyu duhumeka ahubwo ni umwuka wo mu ijuru umwuka wo kuvuga ibyo umuntu atabasha kuvuga umwuka wo kureba ibyo umuntu atabasha kureba umwuka wo kumva ibyo umuntu atabasha kumva haleluya amen impamvu rero ndacyagaruka ku mpano urareba uko tuba twagiye gusenga uko tuba turi mu rusengero niyo bagiye kwakira niyo bagiye kutwakira hari igihe bavuga bati abaririmbyi turabakiriye mu izina rya yego abadiyakoni bande abashyitsi yego abacuranzi yego abakristo ndagira ngo none urumva buri wese abonye urumva buri wese afite impano buri cyiciro iyo ni impano impano nahawe impano yo kuba ndi umudiyakoni nahawe impano yo kuba ndi umuririmbyi nahawe impano none yo kuba ndi umucuranzi nibi donc ukujya muri etage uzamuka ama escalier none dore ikintu nanone rero ubwo ikintu cyatumye nibaza ku mpano sibyo n'umudiyakoni n'umuririmbyi n'umucuranzi n'umuvugabutumwa yego abo ngabo sibyo mu by'ukuri
uwari we wese waje gusenga arabizi neza ko abo ngaba ari abo ngabo kandi ari iyo mpano bahawe. Noneho rero babandi abakristo babandi bahagurutse mu bakristo benshi njye hari n'abo twagiye tuganira bakavuga bati ni mwebwe bakozi b'Imana kubera ko muri abariri yego ufite impano yo kuririmba yego muraba urumva ikinakoze aradusunikiye yego kuko turi abaririmbyi turi abacuranzi turi abadiakoni turi abavuga butumwa yego aradusunikiye ibyo yego usibye izo mpano tubu twavuze wenda abantu bashobora kuba barahawe zo gucuranga zo kuririmba nyine ari ibintu bigaragara wa mukristo we wa mukristo we mu byukuri hari ni ndawe afite impano ye yes iyi niyo ari ubu ni mu byukuri mu kuba turi mu nko mu rusengero cyangwa twateranye izo nizo mpano zonyine ziri muri abo bantu cyangwa hari izindi mpano ahubwo abakristo cyangwa se abantu dufite kandi zifite n'icyo zimaze n'icyo zactinga mu rusengero wenda ariko dushobora kuba tutavuga nuko ziri muri abo bakristo impano impano ni nyinshi kandi ziri mu bantu bose buri impano ni nyinshi iyo impano wenda tuvuge kubyerekeranye no kuza mu rusengero cyangwa se n'abakristo buriya umukristo kuba umukristo ni impano uhabwa kuva mu rugo ujya ku rusengero ujya ku rusengero ni impano impano nagiriwe ubuntu n'ubuntu nagiriwe ubuntu bwo kuba mfite kujya mu rusengero harabandi bidakunda wa mwanya twe tugirirwa ubuntu bwo kujya mu rusengero wakagirirwa ubuntu bwo kugenda muri kabari noneho sasa iyo ugeze mu rusengero noneho impano ufite kubera ko wahuriye na bene so n'abagenzi bawe impano yawe uvanye mu rugo uzanye itangira gukora ikorana n'abagenzi bawe nubwo ngo mugenzi wawe azana impano ye nawe ukazana indi n'undi akazana indi noneho sasa mugatangira guhimbaza Imana nibwo ubona ngewe Felix incuranga ukabona umukristo akomya amashyi ukabona umuririmbyi araririmbye abandi bagenzi be bakamwikiriza tugacuranga ibicurarangisho bitandukanye undi agasoma ijambo ry'Imana hanyuma undi nawe akanasobanura undi nawe akagenda yestara mikorofone dogo ni impano nuwo ngo buri wese afite impano ahubwo turazizana tukazihuriza hamwe yego iyo tuzihurije hamwe nyine urumva ko zibyara ikintu gifatika Imana ishimwe ndagira ngo ngire abakristo nabo bafite umumaro munini nk'uw'abandi n'undi bari mu rusengero nta mpamvu n'imwe yo kwisuzugura buri wese bafite umumaro kuko ntabwo najya nango ndirimbe niririmbire guteze kubera iki mpaguruka mu rugo se nkajya mu rusengero ntabwo najya nango ncuranze nta muntu uri buze kuririmba ntabwo byaba hari umuvandimwe umwe wanejeje kiri icyo cy'impano umuvandimwe urabona ni umuririmbyi sibyo aba muri korari ariko noneho agira ubwoba waritinya arabizi ko ntabwo nyine ntabwo ijwi ririmo neza ntabwo ndirimba yego ariko aza kurepeta mbega muri korari aza kurepeta ntaririmba ariko iyo tugiye kuririmba cyangwa se araririmba nibyo urugero araririmba iyo tugiye kuririmba ubwo urumva ni umuntu umwari uri kubimbwira ariko nanjye nagize ishyaka ryo kubasha kugera aho hantu ndahagera umuvandimwe arambwira ati iyo bagiye kuririmba nawe aragenda nyine akaririmba none ariko nta jwi nyine afite ibyo urumva muri makeya ari muri korari ariko nta jwi ryo kuririmba ariko uzi ko hari umuntu wamubajije ati by'ukuri ko utazi kuririmba utazi no gucuranga ye no gutera ikorasi ko ntabyo undi uri muri korari umaramiye icyo kiza kuba ikibazo sibyo kiza kuba ikibazo nawe ubwe ntiyagisubiza uri kumva maze ari ku kintu bita impano kiza kuba ikibazo nawe ntiyagisubiza uzi inyuma rero ngo byagenze bite
twararebye dusubiza amaso inyuma yego tuza gusanga iyo twagira umugisha tukagira abashyitsi yego niwe muntu ukora kabugari ko kwakira abashyitsi urumva data niwe muntu urumva ukora kabugari ko kwakira kandi pe adahari adahari nta wundi muntu nta n'uwakwiyaminiya rwose ibyo bintu uvuze ikintu bita imana ngira naragitinye niyo mpamvu uranarimbi kubajije nge narimbi kubajije hari abakristo nyine bari hariya akabona baririmba akumva we ameze nkaho nta mumaro kuba ntari kuririmba kuba ndashobora badashobora kumpa ngo nsenge ngo mbishobore akumva nta mumaro we kada umumaro urahari umumaro urahari kubera ko iyo twagiye ku rusengero biragoye bitewe wenda nakazi mba mfite mu rusengero biragoye ko na abona umwanya wo gukora ariko uriya muririmbyi turi kumwe nubwo adafite ijwi ryo kuririmba afite ijwi ryo kubyina urumva nubwo adafite ijwi ryo kuririmba afite ijwi ryo gukora umuvuka akavuga ati mikorofone ntatuye ifite mu rurimi utubiye twa mikorofone doko nuwa ngo ni impano ni byiza rero gufata za mpano zose zikaza dose zikaza none se buriya reka nkubaza ubu hano mu rugo ukuvita urugo burya uramutse ufite isahani ubyumve neza uramutse ufite isahani yonyine wayiriraho ukanayishyira ku mashyiga ukayishyiramo ibyo kurya ukabitekeramo nuwa ngo isahani ifite impano yayo hari ikikora yes inkono ifite impano yayo teremusi ifite impano yayo donc biriya bikoresho byose ubona mu nzu icyogesho yewe nuko n'abantu bose bameze nuko n'abantu bose bameze arakoze cyane agakiza ko noneho agakiza ikijyanye n'agakiza ko uburyo umuntu abasha gukizwa cyangwa se ikigaragaza umuntu ukijijwe buriya gukizwa ni ubuntu kizwa ko ni ubuntu ushaka gukizwa wese nta mafaranga bamusaba nta kintu kindi bimwe binamuremerera gukizwa ni ubuntu kandi gukizwa ni icyemezo umuntu afata ubwe avuga ati nkiriye gukizwa kandi iyo ukizwa gukizwa ni ibintu reka ni ibintu bibi uvamo ukajya mu gakiza niyo mpamvu umuntu ashobora kukubwira ngo ariko hariya ko hari ka primus ati oya njyewe narakijijwe tujyane hariya muri kariya kabyiniro oya biriya njyewe narabikijijwe buriya hari abantu bakijijwe ariko hari n'abandi bakurikira abakijijwe bo bakaba bameze nk'uko umugeni umukwe n'umugeni babambaye ariko inyuma yabo hari abandi baherekeje wa mugeni bose urumva ntago ari abageni tubyumve kimwe bose ntago ari abageni nubwo ngo bamwe nabaherekeza babageni sasa rero hari abantu bakijijwe ariko hari n'abandi bazi inyuma y'abakijijwe nabo bagashaka kugaragaza ko bakijijwe kandi badakijijwe buriya nkubwire ahari ibanga ry'umuntu ukijijwe ibanga ry'umuntu ukijijwe abafite ibyo yabikijwe n'Imana kuko iyo umaze gukizwa umaze kugeramo neza umaze kwinjira mu gakiza umaze kuba umwizerwa w'Imana Imana ikubitsa amabanga Imana iragukoresha Imana itangira kugukoresha kubera ko hari ibintu waretse hari ibintu wavuyemo noneho urangije wiyegurira Imana iyo wiyeguriye Imana Imana nayo itangira kugukoresha Imana itangira kugukoresha kuko ukijijwe rero buriya ibanga buriya nkubajije uramutse ufite miliyoni ebyiri cyangwa imwe uzifite ku mufuka wari uzi ko hari ahantu udashobora kwicara wari uzi ko hari abantu udashobora kwicarana nabo wari uzi ko hari ingendo ugomba kugenda itandukanye n'ufite amafaranga 500 wari ubizi ko bishoboka cyane nuwo ngo uyu mwanya wowe uramutse ugize ayo mafaranga angana gutyo nuwo ngo niba wagendaga nimugoroba ntago biba bigishobotse kugenda nimugoroba
ya mafaranga atangira kugukontrola kuko itutangira kuvuga ngo nahura nabambuzi noneho niba hari bagenzi bawe wicaranaga nabo bari mu rwego rwo hasi donc uravuga ati wapi ntago bigishobotse aba ngaba banangirira nabi banayanyaka donc ugatangira guhinduka ariko uhinduwe n'ikikurimo n'icyo ufite none ugatangira guhindurwa nacyo bivuze ngo uko udashobora niyo waryamaga utitaye kubyo gukinga iwawe noneho iyo yafite singishe byi umva niyo uryamye uratekereza ariko nakinze ukabyuka ukajya kureba ko byabashye ko wakinze uko ni kumu ukijijwe wabikijwe iby'Imana niko agomba kurinda agakiza ke niko agomba kukarinda ubundi iyo ufite agakiza muri wowe ukijijwe hari ibintu utagomba kwicarana nabyo hari ibyo wirengagije hari ibintu utagomba kugendana nabyo donc ubu ufite ibanga hari icyo kikurimo hari icyo uba warabikijwe ari nayo mpamvu ugomba gucungana n'agakiza kawe kubera ko kugakiza uko gafite Satani ashobora kukakwambura niyo mpamvu iyo ufite ya mafaranga kubera kubizi neza ubutekereza uyafite nanjye ushobora guhita utekereza ko nayakwambura dawe ati kiriya cyaba ikigambanyi ati kiriya cyaba ikigambanyi donc umuntu ukijijwe nuko atwara impano ye impano y'agakiza nuko ayitwara arayirinda arayibungabunga yirinda ko hari igishobora kumwinjirana kitaza kumwangiriza mu mpano cyane icyo kigereranyo nguhaye ni ukugira ngo ubyumve cyane ku muntu ukijijwe niyo mpamvu rero gukizwa ni ubuntu ariko nanone umuntu wakijijwe abashinganye umuntu wakijijwe kandi abafite ubundi burinzi umuntu wakijijwe kandi abafite izindi nama ashobora kuguhereza uramutse umugishije inama hari inama ashobora kuguhereza zitandukanye n'izo utarakijijwe kandi nziza yes kubera ko buriya umuntu wakijijwe abafite ibiruta ibyo utarakijijwe ababifite umuntu wakijijwe abatekereza cyane kuko udatekereza ntiwabasha kurinda agakiza kawe ntago byakunda ariko ku muntu wakijijwe abasha kurinda nuko sasa rero ku bijyanye n'agakiza ahubwo abantu bakijijwe nibarinda agakiza kabo neza kuko ni impano hari abantu bananiwe hari abantu barushye bari hirya hariya bavuga ariko nge nakizwa gute ese nzace muzihe nzira agafata umwanzuro akavuga ati nge ngomba gukizwa ndetse akanavuga ateka nge mu rusengero ngenge gukizwa akanagenda akagera mu rusengero akicara ariko yataha reka twibaze agakiza n'amafaranga wampaye urugero nyine byiza sibyo wampaye urugero rwiza kandi nabyumvise ndahamya nashidikanya ko n'undi udukurikiye wese yumvise ashe ako kanya ndagira ngo umpu agakiza n'amafaranga nabonye ari ibintu bisa naho bigenda bisunikana ukuntu buriya ku ruhande rumwe si hose si bose si iki ariko se ndagira ngo umbwire kugakiza n'amafaranga ahanini hari igihe dutekereza twe tutarayagira tugatekereza tukavuga tuti akunda abantu bafite amafaranga ndi bajya basenga ese iyo basenze basengera ibihe byifuza ubona amafaranga ko bayafite batari burware ngo abure amafaranga amujyana kwa muganga batari ubundi mu by'ukuri abantu bafite amafaranga bayabonye barasenga ntiyabasenga basengere kandi amafaranga ari byose
Ekada. Amafaranga ntaga cyose. Amafaranga amugabo. Data we, reka nkubwire. Amafaranga. Reka nkubwire. Amafaranga ntabwo ari byose. Umva nkubwire muvandi. Nimvuga amafaranga. Ntugire ngo ni bya bitanu bya bihumbi. 10-20 umuntu yaratsimbye mu ihembe. Hari amafaranga wa muntu. Umuntu adashobora gutwara mu dupapuro. Eke tuntu. Umuntu agenda mu ikamvuga imodoka kuko ari cyo kintu gihenze. Modoka. Umuntu ngo yaguze imodoka ya 1,000,000. Ubwo urumva asigaranye angahe? Ukumva umuntu yaguze indege? Umva amafaranga afatika. Uyu ubwo tuyazayarya n'umwuzukuru azarya. Uwo muntu ubundi akeneye Imana ajya gusenga. Ese niba ajya yubira ntajya yo kubwa umuhango bira akeneye iki? Ubundi arajya gusengera iki? Ubundi si icyifuzo ashyira imbere y'Imana ni iki? Akeneye iki ubundi muri rusange? Buriya iyo dusenga buryo ubona turi gusenga, iyo dusenga ingingo nyamukuru y'amasengesho ntabwo tuba dusaba amafaranga, kuko amafaranga tuba tuyafite. Wowe ushobora gutekereza ukareba ku muntu runaka ukabona afite amafaranga, ukabona biramuhagije, ndetse ukanifuza kuba wagera kuri ariya mafaranga cyangwa waba nkawe. Ariko reka da, njye ntago nabyifuza. Ikintu cyo kwifuzwa cya mbere ni ukwifuza guhabwa agakiza, kubera ko agakiza kakuzanira amahoro, agakiza kakuzanira icyizere, agakiza gashobora no kuguhereza amafaranga. Ariko nyirizina ntabwo amafaranga kuzanira agakiza, ntabwo amafaranga. Ubundi amafaranga, amafaranga wo kuyabona nuko yavuga. Ubundi wowe ushobora kujya mu irari ry'amafaranga nyine ukumva amafaranga uyakeneye, iby'agakiza wapi? Reka mbanze nshaka amafaranga, iby'agakiza bizaza nyuma. Burya byaba byiza ubanje gutekereza ukareba, mbese uriya muntu ufite ayo mafaranga, uriya muntu ufite ayo mamodoka iyo apfuye arabigendana. Doko uriya muntu ufite amafaranga iyo apfuye birasigara bikaribwa. Naba ariko abi nabe abi. Reka nkubwire rero, buriya amafaranga ntashobora kukurindira umwana, amafaranga ntagashobora kuguha urubyaro. Ubanze ubyumve neza, amafaranga ntabwo ashobora gufata ijisho riri kureba imiryezi ngo ririhindure ribe rizima, ntabwo byakunda. Amafaranga ntabwo ushobora kugira impanuka ngo akaboko kaveho, noneho amafaranga azana akaboko agatereho, ntabwo byakunda. Ariko abari mu mwuka bo ibijyanye n'ayo mafaranga ibyo ntibinabareba, kuko uri mu mwuka abafite byose, uri mu mwuka abayihagije, uri mu mwuka ufite agakiza ntago areba ku by'amafaranga. Hari umukiranutsi burya wigeze ubona ibiri iratubwira ngo umukiranutsi ntabwo asabiriza, ntabwo abana be bicwa n'inzara. Bibiliya ni kwivuga. Hanyuma mbese ko abana be baticwa n'inzara? Urumva umukiranutsi se n'ufite amafaranga? Bibiliya itubwira ko ufite amafaranga? Ntabwo itubwira ko ufite amafaranga, ahubwo uriya ufite amafaranga se ahubwo kujya gusenga, abajya gusenga nawe ashaka amahoro abakiranutsi bafite. Kuko amafaranga ntabwo ariyo yaguhereza amahoro. Uzareba abenshi bafite amafaranga nibo bafata imbwa zikarinda igipangu. Urumva? Wa mwanya wo gufata imbwa ukazirindisha igipangu ni uko ufite amahoro se? Ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda, ahubwo ni uko uri kuvuga ngo amafaranga yanjye atabajura baraza. Noneho niyo uryamye burya ntanasinzira. Ariko umukiranutsi w'Imana araryama agasinzira, ahubwo agatangira gukonegita ibyo mu ijuru, agatangira kuririmba tuzaza ryari Yesu. Adafite amafaranga. Kuko agakiza ke yifitiye. Kandi rekana nakubwire, uriya muntu ufite amafaranga nubwo yaba ari amamiliyaridi, iyo akubonye wowe ukijijwe akubona mwibiruta ibyo we afite,
kandi urakijijwe ariko yakubonye arakuba kuko kubona mwibiruta we ibyo afite wo uraryama ugasinzira we byaranze ntambwa irinde igipangu cyawe warayifite we arayifite kuko nta mahoro afite nta mahoro afite uko byagenda kose rero wireba kuri bari abafite amafaranga menshi oya ahubwo reba ku cyerekezo cyawe n'agakiza kawe kubera ko ejo hazaza hawe ni heza mwese iryo n'ibyisi twese tuzabisiga twigendere hari ahandi tugomba kuzajya mu yindi sishya aya mafaranga dushaka tuzayasiga aya mamodoka tugura tuzayasiga ubundi ko wambwiye ngo ngamafaranga yasigira ngo umuryango we wabimenya gute se none se arabizi ko yasigiye umuryango we nta nubwo amenye igihe cyo kugenda yaba yarabizi ko yasigiye umuryango we yahita ayagabanganya buri mumwe wese kugira ngo batazagirana ibibazo kuko amafaranga ahageze ateza amashyari yahita avuga ati wowe regisi fatisheke fiberi fat ariko nibanga yahishwe igihe cyo kugenda ntabwo abizi nanagenda ntazi niba ayo mafaranga koko uwo muryango uzayafata warigendera niyo mpamvu tugomba gutegura ejo hazaza ha ndakabazwa ibyo abazwa ibyo abasize nabo nibaza azabazwa ibyo yes nuko amafaranga arasigaye asigaye kuri iyi si wowe uragiye ahubwo niba unayafite uko waragize impano burya no gutunga amafaranga nayo ni impano niba uyafite uko waragize impano no gutunga amafaranga yakoreshe neza unizigamira kubijyanye n'icyerekezo tuzajyamo mwijuru yakoreshe neza niba ufite amafaranga Imana ikaba yarakugiriye neza fasha imfubyi fasha abakene kuko uzaba uri kuguriza Imana shaka gutizwa kurikira Imana usenga Imana ariko no muri bya bindi Imana yaguhaye nanone kuko wagiriwe impano yo gutunga ayo mafaranga si uko wari ufite ubwenge burengeje ubw'abandi si uko ukora birenze iby'abandi ni nk'uko uriya nawe utunze amafaranga ndamutse mpagaze ndi kuririmba ntabwo yahagarara ngo aririmbe ngo abishobore ndamutse ndi gucuranga ntabwo yacuranga ngo abishobore noneho njye nagize izo mpano we agira impano yo gutunga amafaranga ahubwo ikintu kibasha kuba kirimo hagati yabyo niba akijijwe nanjye ndakijijwe ndabasha gucuranga ndabasha kuririmba arabasha kumva kuko umuririmbyi yaravuze ngo kubana kwabo kwiza barahugurana ngo be kugwa mu cyaha niba turi kumwe nawe turabasha guhugurana hanyuma muri ya mpano Imana yampaye nyikoreshe nawe muri ya indi y'ubutunzi Imana yamuhaye nawe ayikoreshe ariko by'umwihariko ubwo nubwo ngo ibitari kugenda neza bisabwa amafaranga arabikora sibyo niba wenda muri korali dufite mu bakene niba dufite mu abantu barwaye niba harabo dushaka gusura ngiye nkaba nta mafaranga mfite wehe agomba kuba uwa mbere kavuga ati ngiyewe mwigore namwe mukoresha impano yanyu nanjye reka nze nkoresha iyi ngiyi amafaranga ngaya tugende tujye gusura umurwayi ubundi nuko yakagombye gukoresha aya mafaranga kuko Imana iyo mpano yarayivukanye arayifite y'amafaranga rero umuntu ufite amafaranga ni impano n'Imana kandi y'Imana yes n'Imana bivuze ngo buriya reka nkubwire akantu kibanga buriya Imana ishobora kuguhereza amafaranga ntuyakoreshe bingana n'uko uri uyafite yakoresha wenda uri uyafite uwo yayahaye abasha kujya mu nzu y'Imana kandi akavuga ati kuko umwami Yesu ankunda nda amahoro akabivuga nawe utayafite ukabasha kuvuga ngo kuko umwami Yesu ankunda nda amahoro urumva uriya tansiyo hari ikintu tokinisha hari ikintu tokinisha buriya nuwo ngo we kuba afite ariya amafaranga ubyumve cyane n'uburyo abasha kuyakoresha birashoboka ko wowe Imana ikiza kuyaguhereza n'urwo rusengero utari kurwinjiramo n'urwo rusengero birashoboka ko we ntago ari kurwinjiramo we afite umutima wo kwinjira mu rusengero ndetse akanakora n'ibikenewe ndetse mu mpano ye nawe agakora ariko wowe ayo mafaranga afite iyo ukiza kuyabona
wowe no kujya mu rusengero ntago byari gukunda. Buri Imana yacu igabira uko ishaka. Ibigenza uko ishaka. Ntago ugomba kwiganyira ngo njyewe se mana kutampaye amafaranga. Oya, iguhereza ubuntu bugukwiriye. Yaguhaye ibigukwiriye. Ntacyo waburana. Kuki guhaya amafaranga wasa. Iguhaye amafaranga niyo wajyurana n'idata we. Niyo wajyurana n'indaya. Iguhaye amafaranga Primusi ushobora kubutayinwa ariko wakiga kuyinwa. Ahubwo bwo Primusi yabinoroshye nazazindi zimeze nk'amazi. Izo nizo ngo nizo zikaze. Buriya hari haraba Imana igabira ikabaha kubijyanye n'ayo mafaranga. Yamara kubibahereza. Ibintu by'amafaranga no kubyitondera amugani no amafaranga ntituyabone ngo tuyagare tutangire tugende dusubira inyuma tugende dukwepa ahandi ubundi twari ubundi nkubwire buri hari ibintu byawe hari ibintu byanjye doko birashoboka ko ngiye nshobora guhabwa amafaranga ayo mafaranga ayakoresha icyo nyaherewe ushobora guhabwa amafaranga ukayakora wowe ugahita wumva ko nyine isi yose bayiyawe ingendo utafataga ukazifata ibyo utakoraga ukabikora nuko ari abantu bari bakijijwe rwose mbese bakajya gusenga bagasaba Imana Imana irabumvira ibagabira ku mpano ibahereza impano yo kutunga ku mafaranga yanabahaye makeye ariko noneho bakimara kuyabona ubuzima bwahise buhinduka nuwango uko mwaganiraga byahise bihinduka bahise bakubona nk'umugome kandi wenda mwara nasenganye munasengera icyo cyifuzo ariko we amaze kuyahabwa ahise atangira kubona ko uri mayibo atangiye kubona kuri umunyamahanga atangiye kubona ko wa mugamba mwarararanaga kukarago mwarajyanaga mu butayu buri kimwe cyose mukirya nta n'ikibazo ariko amafaranga agahita muhindura rero buriya nubwo twasenga ng'Imana iduhereza amafaranga ariko hari ikintu cyo kwitonderwa Imana ubundi njyewe nshobora gusenga ndi gusaba amafaranga ariko kubera ko Imana ishobora kundeba ikabona kwihangana kwanjye ishobora kugira mu gihe mpawe ya mafaranga Imana ikampa amafaranga ndetse atari n'amakeya kubera ko iri kubona muri njyewe nzakora ibiruta cyane ibyo ndi gukora kandi nkora umurimo w'Imana ushobora gusaba ikijyanye n'amafaranga Imana we yaguha amafaranga ugahita uvuga tapo iriya nzoga n'uburi ntago nari inyiza uburyohe bwayo iriya cupa ndarikeneye kuko wahawe ya amafaranga buriya abakizwe neza muri make amafaranga duhabwa n'Uwiteka ntabwo arayo kujya kunywa inzoga oya nubwo arayo kujya kugura abakobwa ku ntabwo arayo kujya muri bya bindi bitarihesha icyubahiro donko amafaranga duhabwa n'Uwiteka ayo gukoresha iki tunagana ku musozo tunafata umwanzuro tunereka cyangwa se tunavuga icyo umuntu akwiye gusaba urasaba Imana mana mvana mu bukode urumva hakenewe inzu kandi inzu yubakora mana mpa amafaranga usaba amafaranga ariko tageti ari nyinshi anga se cyari byakoresha ari byinshi amafaranga ni meza ariko se akugura imodoka chaka umwana akeneye minervare dukeneye kubaho dukeneye ku urumva ni byinshi dusaba ariko se twakagusaba twakabaye dusaba ariko twakabaye dusaba amafaranga yo gukoresha buriya amafaranga ntabwo ari yo gusabwa ahubwo saba kubaho uko nubaho ufite ubuzima bwuzuye bingana egare no kugira amafaranga buriya iyo uriho ukabubayeho ufite n'ubuzima bwuzuye ubasha gutekereza neza ukijijwe n'amafaranga ubasha kuyagira buriya wenda ushobora gutekereza ngo njyewe ndi muri kode nkeneye aho kuba mana mfasha mana ndengera mpa amafaranga mbashe kubaka
byose Imana irabizi byose Imana ibasha kubikora ariko nyirizina noneho uri muri kode menya ko Imana iguhaye kuyibamo kandi kaguha n'icyo kurya aguha nayo gukodesha ukarya bingana nabari mu nzu zawe ukambara ndetse no kurushaho kurenza abari mu nzu zawe mbese kubera iki Imana iguhereza icyo cyizere ubundi hari ibintu tugomba kwizera doko nubwo turi kuri isi ntabwo dufite ibingana twese ntabwo dufite ibingana ariko Imana yo ibifite ukuntu ibasha kugutunga ibifite ukuntu ibasha kukumenya ibifite ukuntu ibasha kugutungira abawe ikaguhereza icyo kurya ikagusiga ikakunogereza none se abafite za etage uzamusanga mu bitaro nawe bamushyizemo sonde munegeranye rwose uko arwara uzasanga ahubwo narwara birenze uko wowe urwara uri no muri iyo kode kandi sasa afite n'amafaranga yo kuba yabwira urwo burwayi ati ndakwanze waba urwayiwe agatanga amafaranga ye niyo mpamvu mu byo tugomba gukora uburyo dushobora gushaka amafaranga uburyo dushobora kuyasaba doko Imana amafaranga ushaka Imana yishobora kuguhereza ibigukwiriye niba ari kuguhereza ibihumbi 10 ugahita uva mu buntu bwayo iraguhereza igihumbi gitume uri bubashe kuguma none ukuyiguma ugumo uvuga ati wa mana ongera mana doko uyinambeho igiguhereza duke doko nubwo rero ushobora kuba ubaye muri kode cyangwa se umuntu akaba ari muri kode akaba narujijwe nubwo buzima afite n'ibindi bibazo yego birashoboka ariko sobanukirwa neza ko Imana itumye aba muri iyo kode akaba abayeho Imana ibasha kumurinda ikamuhereza ibyo kurya akabasha kwambara akaba atari gutoragura amashashi mu muhanda izi n'ejo hazaza izi uko izamugirira Imana yirabizi nta mpamvu n'imwe yo gucogora nta mpamvu n'imwe yo kurambirwa mu gakiza k'Imana iyo winjiye mu gakiza kaba keza kandi Imana iguhereza umugisha Imana iragufasha hari ukuntu Imana itubera igisubizo cy'ibibazo byacu iyo dusenga neza dusenganya umwete tukirinda tukarinda agakiza kacu tukirinda kwandavura Imana nayo iradufasha iyo uhaye Imana agaciro nayo irazi kaguhereza agaciro niyo mpamvu wenda nk'ubutumwa nahereza abagenzi banjye ubutumwa nahereza abagenzi banjye bafite agakiza nibarinda agakiza kabo kuko agakiza ni impano ikomeye cyane agakiza ni ikintu utabasha kubona uko wibone gufata uko wiboneye agakiza kawe karinde neza uko ushobora kurinda amafaranga wakoreye cyangwa se wungutse ukayarinda waba uri kugenda ingendo yawe igahinduka kubera ko yafite uri kumva byimbye waba mubo wicaranaga nabo ukabasha kuba niyo ufite agakiza hari ikintu kigomba guhinduka muri wowe kandi ukumva ko uri umuntu ukomeye kandi ukumva ko ukomeye birengeje n'ufite izo za miliyoni ukumva ko kuba ufite ako gakiza ugomba kukarinda kuko agakiza kazabasha kukugeza ku bindi byinshi cyane Imana iri kumwe nawe Imana ishimwe yes ndagushimiye ndagushimiye cyane ukuri tugiranye ibihe byiza tugiranye ibihe byiza kandi ndahamya nashakanya ko n'abadukurikiye bose nabo bagize ibihe byiza yego iryo jambo cyangwa se ikiganiro tugiranye n'ubundi ni umurimo w'Imana rwose Imana iguhe umugisha ngusaba uyu mugisha utagabanyije ngusaba uyu mugisha yes reka nkureke rero reka nkureke ukomeze n'izindi gahunda n'ubundi tuzasubira ukomeze kumererwa neza turacyari kumwe turi kumwe ahubwo wowe muntu utari wakanda subscribe uraho ane no kunzogera kugira ngo nubundi ibigiye gukurikiraho tujye tubana umunsi ku munsi bijye bikugeraho mu buryo bworoshye ibyiza biri imbere iri ni reka mbyite itangiriro urumva yego icyo nzi cyo aha hantu uhagume ntuhave turi buze kuhagirira ibihe byiza mu minsi iri imbere kandi Imana ikomeje no gukora ibitangaza yego Felix ndahamya ko wabibonye ko Imana rwose yari kiri gukora Imana irihagije Imana irihagije ari nayo mpamvu ushishikariza
bene data badukurikiye kugira ngo banyurwe n'ubuntu Imana itanga. Buriya iyo umuntu yitekerejeho akabasha kwiyumva neza agasubiza amaso inyuma abasha kumenya ko Imana yamugiriye ubuntu ndetse akabasha kuyishimira. Nibwo buryo rero turi hano kugira ngo tujye twungurana ibitekerezo tubashe kandi gufatanya no gushima Imana yatugiriye icyizere. Imana yacu ishimwe. Felix ndagushimiye rero, ukomeze umererwe neza, tuzasubira. Abadukurikiye nabo ndabashimiye, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe ihaze kwifuza kwabo, mbasabiye umugisha pe. Murakoze. Imana ibahe umugisha kandi tuzasubira ubutaha. Murakoze, ukomeze ugire ibihe byiza. Yego.